Shoferi ni ryo zina ryanjye ariko byanya byo ndi mu mushoferi koko pe ndatwara maze na kibazo Ntabwo nabyicuza ko ngeze aha ngaha
ariko se mama wacyo n'umushitsi n'ikosa uyu ni umushitsi wawe yambwiye ko wabaye kuri ari shoferi nduzi ko ubusabwa barabasaza asidia koko tome koko kushiri ubu mu byukuri ambwiraga ngo nze duhurira ahangaha kugira ngo uyu murugo wenyine kumbi burya bwose ufite umugabo ese koko ese uyu mukecuru arakubeshya nta soni koko umbwira tugahurira muri roja aho dutuye duhurira ngira ngo ningusange mu rugo uri wenyine amazi yawe ngaho cyacaka amazi y'amahagaro I'm going to go to the house. Uwarukani, aramuzi? Umumana wanjye arabizi? Imana kubwiza ukuri. Ya ntabwo muzi. Yego wampozi y'amahano we. Ariko se mwana wanjye ntabura n'ibyo azira byose n'ibitera mu mafuni. Wamukoreye mu rugo rw'umugabo. Ni impozi y'amahano. Wampozi y'amahano. Mama mararira. Angiye ko ari inshuti y'umuryango nakira nk'inshuti y'umugabo wanjye ahubwo nanjye ndabona isi ibintu bibiri cyangwa ni intuza ryayo ni za wisiki do ni ka kawisiki ko ndabizi umwana wanjye yikundira akawisiki ndabizi ubu nake kari gateretse hariya urazanye akawisiki k'umwana wanjye ubu umwana wanjye ntababizi ubu ngubu yagiye guhaha ntabwo bicuza uru rugendo gusa kurimo urugendo ufite icyo runyeretse uko umwana wanjye abaho ndakubwiza ukuri mbwiza ukuri nabwiwe na data mbwira ijambo ryiza wese umbwira iki wa ngozi nyirina mama koko ubu nakoze iki wambabariye koko mbabarire umva kabishywe nta nkunguzi we y'umugore uri inkunguzi nzi ko aje kureba umugabo ariko mureba gute yari ni ishyano wampozi y'amahano ubu naje nje nyirabusapimba ubu ni nge nawe umva nutari usohokamo ndaba ntazi kureba ntasoni naramana we aho nabereye iri shyano niba ntariwa ubu uzi uko bimeze gusa mama nakumvise mama nuko ntacyo nakoze mbabare ariko ariko mbaba n'ibintu bike kuko biri kumbaho Ah! Ah! Quasi-tu m'as...